Merewe. Ngwerekeze se, ngwerekeze ibiki? Genda, nsohokera mu nzu. Umva mama. Genda. Mama Jose yakusanyije abagore hano hirya, barimo kukuvuga ngo Teta aratwite. Mama Jose? Si mama Jose, inshuti Avuga yawe. njyewe? Yego ra. Reka nzuke nitegure ngende. Cyangwa twabonye. Oya. Z'amatora. Bane nari nzi ko mfashwe neza neza, aho kubonye akagabo ngo ndagakina gakemeje. Umva, kadufashe nkande. Uyu mukino wawinjiyemo neza, nanjye ariko ndikujyamo. Ndakubwiye ngo uriya mukino ugenda wura, ahubwo tugira ngo Teta, bimeze ute? Mbese uvuye? Mbona nagiye kureba abana b'inshuti zanjye kugira ngo bansobanurire utuntu. Mbese wajya kubareba ukagenda wambaye gutyo? Mbona buriya ugira ngo ngende nambaye n'abandi bana banyuze mu jisho. Teta, reka nkubwire, nisanga umbeshye ufite ibibazo. Ahubwo bro, ese we byagenze ute ko watinze aho wari wagiye? Reka, uriya wambonye mvuye hano ngiye kureba umuntu ndamubura, nawe unyumvira n'ukuntu anyweye hano. Ngiye muri siporo. Umva Teta, zino nkweto zijyane ndetse tujye muri siporo. Sinakubwiye se ko turi bugende nimugoroba? Ahubwo kakana wa Tanzaniya. None se uwo munaniye, stress, mbona mpita mbyibagirwa no kubwira. Umva sha, hari umuntu mbonye, reka manze musuhuze kabisa, aba wihanganye turasubira. Chéri, turahuye. Turahuye sha. Umva. Mwana we! Mwah. Chéri, amakuru? Ni sawa, ni sawa. Ego. Amakuru y'iminsi? Ni meza, iminsi myinshi. Meze neza. Ego chéri, none se ko wangize? Sha, ntabwo napanze neza, ni akazi. Ni ukuri warayanze. Ntabwo napanze koko, ntabwo urakesha. Merci. Uwambaye umuntu wita muri iyi minsi. None se chéri, si weho, ni weho pe. Ukuntu umeze ntabwo ari njye. Mwene ninde wundi wanyambika atari weho? Chéri. Hmm? Umva, urakeye ni rwose. Ata rwose. Ni sawa. Ngiye kisi. Reka twebwe mu muhanda gusa tugende, ujye kudufatira akantu. Chéri, surprise! Nari nkumbuye n'akaburushete. Umva, umva, nta kindi. Ariko sha, kaburushete. Umva. Sha, tumeze neza, turakeye. Ese naba mfite umusheri nkawe, yego nanjye si ngombwa gucya pe, nkaguhesha ishema, umva nkaguhesha buri kimwe cyose. Ni byiza cyane. None. Ko mama Jose. Hey! Muraho, muraho. Muraho neza mubyeyi. Amakuru? Ni meza. Yego, iminsi myinshi. Yego komanda. Meze ute? Meze neza. Werekeye isugiye? Sha, hari ahantu bamamagaye hano hirya rero. Niho nari ndi kwihutira, ariko ubwo nkubonye Imana ishimwe. Amakuru y'iminsi? Sha, ni meza. Urakomeye rero. Urakomeye. Yego komanda. Ariko mbesha. Urumva ufite akabazo? Sinjye ndakomeye, nta kibazo. Ni ukuri nta kabazo mfite, ahubwo mfite amakuru. Bamaze kumbwira amakuru yose rero. Ayahe? Wowe n'umugabo wawe rero byagenze biti? Byiki se? Wabwiye ngo umugabo yaragutaye, harimo usigaye murwana buri munsi, muryana, mbese ngo urugo rwawe rwarahiye, rwaragurumiranye. Yego. Ko se abagore inkuru muzikura? Ntabyo uzi wowe, uzi ko ntabyo uzi. Ibyo sininde yabikubwiye? Umva, amakuru ndayafite, kandi uwayambwiye ntabwo yigeze ashiraho n'ivumbi, ni inshuti yawe magara. Ukuri? Ni ukuri kw'Imana. Babara basubwira uwawe. Aya, uramuzi. Inde se? Inshuti yo muhorana buri munsi, buri munsi, uramuyobewe se? Uramuyobewe? Sha, abagore mugira inkuru. Njyewe Njyewe nakwibwiriye nk'inshuti yawe. Ngo urenze, njyewe mfite amakuru yose gutya, nuko ndi kwihuta nyine, ariko amakuru yose ndayafite, kandi nizeye ko neza mama Teta atagomba kumbesha ibyo iby'iwawe. Ni mama Teta? Ni mama Teta nyine. Okay. Wari uzi ko ari inde? Urakoze. Ari indi nshuti ufite se? Urakoze, chérie. Reka ngende. Sha, basi Oya, uzansura. nzagusura. Reka nyarukire hariya hirya, ariko nzagusura, hari n'ibindi byinshi ahubwo Yego, chérie. utazi. Sawa. Sawa sha, usuhuze abana mu rugo. Sawa. Se Teta, n'ubu uracyaramenya? Sha, ariko bro, umwana mubi na. Nyagasani we. Ariko abantu bose wanjyana wajya ugira impuhwe. Mbese se utazi kwiruka? Ariko ubona ngo ni uko ukomeye ukajyana nanjye ndakora. Oya, jya ukora siporo, jya ukora siporo, siporo ni nziza, sibyo? Ntabwo ubizi. Mbese sinatumye ujya no koga, biriya wari ubizi? Sinakwemeze. Ewa, kuroga wagira ngo se ibi wabimenyeye? Urambabarira koko. Mva, twumva naniwe pe, ndarushye nanjye nubwo nari ndi kwihagararaho, ahubwo hasi yarushye tuze muri douche. Mbese nijye utananiwe? Oya, ndabona naniwe, basi yarushye ngo Abo ngabo bari gukomanga, abo ngabo ni abahera? Ni karibu. Mama. Karame. Ego, meza. Ni karibu mwana wanjye. D'accord. Yewe. Uraho? Ni iminsi myinshi. Meze ute se mukobwa wanjye? Meze neza. Meze neza. Yee. Ni karibu. Yego mama. Iminsi myinshi. Sha, kabisa izuba hanze ritanje. Ni danger. Ni vumbi, ni iki? Meze gute se? Aha ndaho byo. Mu rugo mumeze neza? Nakumera neza. Mumeze gute se? Abana bameze gute? Papa wabo bameze gute? Mere mbora we mbaze abana bameze neza. Papa wabo we mbaze ibyawe. Kubera iki? Ngeze hano ku bw'agahinda mfite. Mere umugabo arananiye. Agahinda k'iki mwana wanjye? Umugabo arananiye. Akunanije n'iki? Umugabo ntagishaka kunyumva. Nsigaye ndutwa n'umukozi wo mu rugo. Nsigaye ndamubwira ikintu akantuka. Kuva bamwishyura ari amafaranga, ntagishaka kunyumva. Sinzi ngo yayapotereje hehe. Ubu sinzi, asigaye atanga umutima ukamvamo. Nsigaye nkubitwa uko bwije n'uko bukeye. None ko nakugiriye inama se, umukobwa wanjye, ukanga kunyumva, urashaka tubigenze gute? Merewe. Shusho, biteze. Ni sawa, mama. Amakuru? Ni meza. Urakomeye? Yewe we mama, aca mubwira amakuru we. Shamba kure surprise. Umva, zaragufasha si ubwo. Biteze. Ni sawa. Amakuru? Ni meza. Umeze neza? Ndumiwe, ibyo biteguza ubu ngubu Oya, ntabwo nagombaga kubabwira, nagiraga ngo ndebe uburyo mwitwaye mu rugo. Uratunguye. Nagombaga kubatungura. Dore usanze ariko twava muri siporo. Okay, muvuye muri siporo. Mushiki wawe sari? Teta yaragiye gukira amazi muri douche. Okay. Ahubwo mva naramenya ko waje. Ariko ntabwo mubwira, banza unganirize umpe no kubyo unzaniye. Umuretse, oya, ibyo nabazaniye ndabiguha nyuma. Ndabona nawe nakunde. Mumeze mute se? Ndabona mumeze neza. Mu kigaragara cy'amafaranga mbahereza agira icyo abamarira. Shyaka, tugerageza kwitwaramo neza. Kuko ni nawe mukuru, ni nawe ugomba kuoruganiza amafaranga mba nabahaye, kuko hano hanze urazi ko abenshi bazi ko uriya mugabo atari papa wanyu, kandi nawe muramutse mwitwaye nabi mwaba mumesheje amanota make. Mama, nibyo, kandi nanjye naragerageje. Sha, ni ukuri ndishimye, sha, ndananiwe. Teta ariko umva, umuzana ibihembo byinshi. Ndabifite, nabisiga se? Ari kwiga. Ndashaka kuzaba uwa mbere. Nanavuganye na préfet, ambwira imyitwarire ye rwose. Ntabwo nakwicara ntakurikiranye. Ujya umenya ko ariko agakobwa mfite konyine, nawe uriho umuhungu wenyine mfite. Mama, reka gushakira utuntu two kurya pe. Gushagira vuba, ndabashonje. Ariko ariko mama- mbere y'aho ngaho ndabanza noke. Yewe we, ntacyo, reka nze ndebe Teta. Ibanza mubwire. umubaza nsuhuze. Sawa. Mbega umunaniro, mwana we! Ariko disi abana banjye bitwaye neza. Ariko mama, reba icyiza cyo kubyara disi. Nari nzi ko nzasanga abana bitwaye nabi ahantu umubyeyi aba atari, ukagira abana bakagerageza kwitwara neza mu rugo. Sha, bino bintu kabisa, Imana ushimwe kabisa kuba abana banjye baritwaye neza mu rugo. Mbega urugendo, mbega umunaniro! Niyo mpamvu nje iwawe ngo umbwire inama, mama. Inama nakugira rero, umukobwa wanjye, ni inama yo kujya hehe? Kwa wa mukecuru. Kandi ukijya gushaka, nakugiriye inama kenshi, ndakubwira ngo ugiye gushaka umugabo ni umwana wundi. Ndakubwira reka nze nkupfunyikire, uranga. None urashaka mbigenze gute, keretse niba uje kugira ngo tugende kwa wa mukecuru? None urashaka mbigenze gute? Mama, ntabwo nzigera muri imigenzo ya gipagani. Icara rero wumve, kuko wanze kunyumvira inama nakugiriye, wanze kuzumva. Ese uko ubu ubona papa wawe uko tumeranye ari iki? Si uko nagiye kwa wa mukecuru? Mama, ibyo ni ibyawe nawe. Umva, nagiye kwa k'uwo mukecuru kugira ngo ampfunyikire, arama, nanjye ndagenda. Niyo mpamvu ubona papa wawe agenda agakora, agataha kare, yaza akazana amafaranga akayama yose, urumva, akaba ari njyewe umupangira. Noneho uri kwanga, urashaka nkugire gute? Ngewe ntabwo ibyo ngibyo nabikora. Icara rero wumve. Sinabikora, ibyo ni cyo. Icara wumve. Nawe wabishe gukora iki hano? Ubwo niba ariyo nama ungiriye ntabwo. Haguruka, mvira mu nzu, ugende, ugende, ubundi uzumva. Mama, basi merekeza. Ngwerekeze se? Ngwerekeze ibiki? Genda, nsohokera mu nzu. Umva mama, Genda wisubize wumve, gutya. kuko nakugiriye inama kenshi, wanze Garura kuyumva. umutima hafi. Reka ngende mbitekerezeho, ubwo nzakubwira. Sawa, uzaze umereza igisubizo cyiza. Nzakubwira. Teta, nturarangiza? Bro, nahitanje kuhakora amasuku, mbonye hari hasa nabi nyine. Oya, nta kibazo, byihorere. Ahubwo umva, ushaka ko upfuka mu maso yawe. Kubera iki? Ndavuga se nzagutungura. Umva, tugende, tugende, ariko umva nturebe. Tugende. Chérie, umeze neza se? Ariko uri kubona ahantu mba nagutembereje? Umva, ariko aha hantu ni heza. Ni heza se? Nahishimiye. Wahakunze? Hano hantu ni hazima cyane. Ariko rero nkoreye surprise. Nibyo. Nanjye nkaba gukorera iyindi, sibyo? Ah, ugiye mu mwenda se? Ehe. Lakini Sibyo? nakira benshi. Ngo ujye kubinigisha se? Aya, ntacyo bigutwara, ntacyo bigutwara kabisa. Ese chérie, amakuru ni? Bo ni amahoro, nta kibazo. Ariko nanjye ngiyemo umwenda, ntabwo nabikora, turakorana. Apeti kandi. Nice. None se chérie, za gahunda zimeze? Ubwo gahunda zimeze neza, nuko muri iyi minsi nari nkuze bitewe n'akazi. Ariko urahari? Mbo ndahari, nta kibazo. Tugomba rero kubikora kuri gahunda, sibyo? Nta kibazo. Kujya no kunshakira ka tundi. Kumva noneho tweba ko byajya mu buryo. Nuko turiya tuntu nari nateganyije ko hari mushuti wanjye uri Dubayi, nari navuze ko agomba kutuzanayo. Bibaye ngombwa nyine kubera ko mbikubwiye, ubundi nari nateguye kuzatwereka gusa twahageze. Surprise! Reka musoze shamagaze yandi chouchou. Ako mana, musaza aragutunguye. Mommy, welcome. Mwana chérie, biteze iyo akubwira ko naje, ubwo byari kuba birangiye, nta kindi cyari gukorwa. Ndanze yambwira se. Uratangiye, bimeze biteze? Bimeze neza neza. Félicitations. Reka mbwiye ko witwara neza ku ishuri. Ntabwo arabizi pe. Sha, nasanze no mu rugo mwaritwaye neza, ndabona ibintu bimeze neza pe. Ariko mwabyutse mukora amasuku mbere yo kujya muri siporo? Cyane aho. Yego pe, wanditse n'igitanda. Teta, muri kumutunga. Wasanga wakiraye mutigeze igisa. Oya, ntabwo nabikora. Wabyibushye make. Osha, namwe mumeze neza, mumeze neza pe. Ikigaragara cy'amafaranga mbohereza ntabwo muyapfusha ubusa. Umwana mwiza. Mu nzira nananiwe kubera urugendo rwa kure, ariko uzi urugendo rw'indege. Ndabyumva mami, reka rero njye kubishyira amazi maze. Ngo chérie, ndananiwe kandi munantunganyirize ibyo kurya vuba. Cyane utisubira kuri kabiri. Yego sha. Ariko mama, uye, kubyara ni byiza mana, ni ukuri wanga abana ntakababone. Ariko mana, gusa nutamufite mana, uzamwibuke pe. Gusa mana, warakoze kuma abana banyumvira. Reka ngende njye kuruhuka, urumva naniwe kubera urugendo rurerure. Nsize isakame, njye kubika n'ibi bikoresho byanjye. Ariko rero kamubwire, mwaramukaje, umva ndi tayari yewe. Ntabwo uri kurya kandi njyewe ndifitiye inzara. Nega bitewe n'uko ngukumbuye, ndituma nakomeza nkakureba gusa. Ariko ubundi abagore mo ibyanyu muba mwavuye mu rugo muri Umva, mbese byo byonyine kukureba umva ari nk'ibyishimo kuri njyewe. Nibyo. Shana, umva, Amazi rero nakubona. Nishimiye kukubona. Nibyo. Hahirwa Imana yaduhuje. Ah, yarakoze ahubwo. Isigaye ni kimwe. Tuza wowe, tuza rindira. Aka aba ari sawa ariko. Byaba ari sawa, nta kibazo rwose. Weho umva, icyo nagusezeranije ngomba kugikora. Ese utari kunywa fanta? Akira rero. Ariko rero twariye. Birakureba se? Uzi ko uranyicisha ibiryo we. None reka nigiye. Ntabwo byoroshye. Sha, yaba abagore bose bita ku bagabo nkamwe, umva byaba ari byiza cyane. Mba ngiye nzakwita. Chéri, no, Azakubura burundu. Ntuzatezuka. None ko nakubonye nkubabaye, nta mpamvu rero. Ni ukuri. Cyane rwose. Okay. Nta mpamvu. None None rero reka nkubwire. None turariye turahaze, sibyo? Nta muti igisigaye yo kuruhuka. Alo. Kuri iyi minsi de. Iminsi myiza chéri, wowe umeze ute? Sha, ndaho ariko umva. Mbese wumve ngo waranyanze ahubwo. Sha, nanjye mbikuye kuri ntabwo ariko kwanga pe. Uri mu rugo? Sha chéri, uyu munsi ndi mu rugo, nta kibazo. Shaka kuza kunsura? Cyane. Zayire. Sha ngwino, ndi mu rugo, nta kibazo pe. Nanjye nari ngukumbuye. Ndagutegereje pe. Bisous. Bisous. Yeah. Halo? Halo? Umva dada, ndi kugushaka hano mu rugo, hari ibintu nshaka ko tuganiraho. Niba ufite umwanya wangeraho aka kanya, hari ibintu nshaka ko tuganiraho kandi byihutirwa. Ihute ihute ko nanjye hari ahantu ushaka kujya mu mujyi, ihute tubiganireho, hanyuma ndebe ukuntu nanjye nasimbuka nkagera mu mujyi. Sawa. Mbega byiza gusa, Imana ishimwe kuva petit frère yarabonye akazi, kubera ko naratangiye no kujya mbangamira bya hatari kabisa. Noneho rero ubu ngubu ubu niko kanya mbonye ko kujya ndarya abana nta n'umuntu umbangamiye noneho sasa. Ni karibu. Ah, merci sister. Ni karibu cyane, iminsi myinshi. Amakuru meza? None sawa. Ko mwakunze? Oya, ntabwo twabanze. Ni karibu. Merci, merci. Murakomeye? Turakomeye. Amakuru y'uyu mugizi? Natwe turi amahoro. Mwarabuze none. Twarabuze abarakazi. Siko ejo bundi abanyeshuri bavuye ku ishuri bakajya bakumbaza, abayomba bakakumbaza ese byagenze gute ko turamukumbuye, tuzajya kumusura ryari? Reka da. Baratsinze ariko. Baratsinze. None se amakuru ko utakigera aha? Bo abarakazi. Ni ukuri pe, ujya ugira. ugira gutyo unyaruke dusure, tuba tugukunda. Birumvikana kabisa. Ariko hari ikintu nari guhamagara tutaratinda cyane. Ejo bundi madamu yarampamagaye, arakundegera, arambwira ati: "Mu rugo rwose ntabwo bimeze neza." Sinzi ikibazo gihari, niba nawe hari icyo wanyuriramo ukambwira rwose, sinzi, eh? Madamu Sebo, ibibazo mu rugo ntabwo bijya bibura, ariko ntabwo nawe urabyumva, uri umuntu mukuru, ntabwo turi intungane kugira ngo tudakosa. Ariko rero musaza wanjye, rero hari ikintu kimwe ushaka kukubwira. Ujye umenya ikintu ugomba kwitaho cyane, ujye umenya yuko twasigaye turi imfubyi. N'uriya mugore wawe washatse, umenye ko ntamuke mu buzima bubi, hari imfubyi afite se gusa, uzi ubuzima wamukuyemo. Rero uriya mugore ugomba kumufata neza. Uriya mugore urabizi neza, uzi ubuzima yabayemo. Ndabyumva. Rwose ihangane nka musaza wawe, wihangane, urugo rwe gusenyuka. Urabona twari tumaze kugira umuryango mwiza, eh? Yego, ngo ni ukuvuga ngo Utubazo two ntitubura, ariko nta birenze ku buryo biba byaciye nk'amabere ku buryo arinda guhamagaza imiryango. Njye ndumva nta birenze kabisa. Oya, ni ukuri mwihangane, wihangane, eh? Ni kuri njye numva ari ibintu bisanzwe, atari ibintu birenze kuri njye. Yego, hari umuntu wanyishyuye amafaranga, birumvikana amafaranga, ariko ngira ikibazo nyine nanjye, uburyo bayanyibye ntabwo mbizi. Wow, baby. Ça va? Chérie. Chérie wa makaribu. Sasa namwakire basi. Ureka kukunika. Okay. Karibu basi. Nta gakungu njyamo. None se waraje byibuze uramwicaza, uramusobanurira, umubwira ukuntu gahunda zagenze, yanga kukumva? Cyangwa wazanye ya makari yanyu mujya muza, umuntu yanakubaza ntunamwumva, ukumva ko ari ubugare bw'abagore, ugatangira kumubwira nabi? Ah, oya, ntabwo namubwiye nabi birenze rwose, ntabwo namubwiye nabi birenze ku buryo byagera, ariko ubwo kuva yatangiye guhamagaza imiryango ndumva bitoroshye kabisa, ariko No gutaha amajoro, eh? Ugataha amajoro, akazi se ukaza bari? wasinze, umwuka inabi, ntukimwumva, nta kuganira ku kibaho hagati yanyu. Dada, mba ndi bimeze mu kazi, ni uko nyine batabyumva abadamu. Buriya kugira ngo iyo wari usanzwe umenyereye ko umugabo ataha kare, ukabona atangiye gutaha amasaha atinzeho, yarengeje wabiri watatu, nuko muvuga ko mwagiye, umuntu agiye mu zindi ngeso, akazi kagenda gahinduka. Ndabizi, abagabo b'ubu ngubu ntabwo mushobotse, ntabwo rwose mucyumva abagore, nta kugira ngo uzace bugufi. Kandi urabizi, ngewe simba nshaka induru hagati yawe n'umugore wawe, shaka mubeho neza ubuzima bwanyu, mujye mubuganiraho, muganire ku bintu byanyu neza, mushyire hamwe. Dore twasigaye turi imfubyi, dusigara ngewe nawe gusa. Rero tuba dushaka ko umuryango wunguka. Byumvikana. Rwose wihangane, ibi bintu sinzongere kubyumva, sinzongere kubyumva. Gusa urakoze, ariko kuri njyewe numvaga atari ibintu birenze nyine. Aya mafaranga yarageze, ntabwo nigeze mbimubwira, ariko ni uko nabonaga n'ubundi kubimubwira ntacyo biza kugira gute gutanga, ariko ntacyo, ubwo kuva yatangiye kundegera imiryango. Turareba uburyo tubigenza. Ni ukuri wihangane pe, wihangane rwose. Urabizi ko umugore wawe ari umwana mwiza. Umugore wawe ni umwana mwiza, nta kibazo agira, nta ribi rye. Wihangane ni ukuri nka musaza wanjye, urebe ukuntu wamugushagusha neza, kiriya kibazo mukigeho kirangiye. Oh, yes, urakoze. Nuko buriya nuko nari nanze kugusuzugura, hari gahunda nyinshi nari mfite nazijyamo. Nta kibazo, nta kibazo. Nicyo nagiraga ngo nkubwire, kandi azampamagara ambwira ko ibintu byagenze neza. Nta kibazo. Sawa sawa, murakoze cyane. Basi twageze mu nzu zizana mwakire se noneho. Okay, hasi noneho reka. Chéri. Oui. Haguruka. Se wowe wanze ko mwakira? Reba hariya, chéri, reba, ndakubwira undi wanyubaha. Okay. Chéri. Oui. Surprise. Ouais, chérie. Ça va? Se ubwo wabitekereje ute, chérie? Chéri, ndategura. Kure nari nanayeruka komana, reba ibyo nari maze, jyewe nari maze iminsi ndi kumva. Chéri, jya wihebeza. Chérie, nawe urayipfundura rero. Umva, tugiye guhita tunayinywa kano kanya rwose. Umva, ahubwo reka niyicarire gusa. Se umva, mbese umenye ko akazi ari akawe uyu munsi, nawe ugiye kunyakira. Bijya bingora. Yakunaniye se? Yananiye. Ngufashe? Chéri, waza ukamfasha. Chéri. Oui. Appétit. Ah. Yewe yewe, sha umva. Merci wow. Chérie. Tumwe mu basi. Chéri, banza. Manze mwe. Ariko nawe mwenyine kusowe. Musebe. Amakuru y'iminsi ishize usigaye duherukaniye. Sha. Suzi ko n'amashuri abyivangamo se. Cyakoze nyine amasomo yarakumereye nabi, ariko nizere ko bimeze neza nyine. Burya se? Ndakwizeye. Sha. Mbese wumve nyine ngo nanjye ibintu by'akazi nyine wana byari byaramperanye, urumva, bituma nyine mbese mba busy, ubu nawe urabyumva nyine. Si ku buryo wabona umwanya wo kumpamagara. Chérie, sha, ni ukuri kw'Imana, reka nkubwire, narabitekerezaga, ariko kubera ama stress y'akazi, gutaha naniwe, urumva, nkavuga ntabwo nakwirirwa naguhamagara ntafite byibuze umwanya uhagije ngo mpite nguhamagara unaze. Ngiye buriya natekereje ko wanyanze, chéri. Ariko se chérie, ibintu uvuze mbabaje. Ndarakaye kabisa. Basi mbabarira. Cyane kimwe. So, ubwo urumva ibyo bintu nabikora, chérie? Nyine niko nabitekereje. Ariko kandi chérie. nawe ari wowe. Kanze ndaje. Ndanywera inzoga. Kera hari ku bwinshi, twagura n'indi. Utaza kunyiba. Ahubwo urasanga nakongereye. Ntari bito. Kanze ndaje gatoya. Ndarushye. Igihe umuntu yahereye akora imirimo guturuka mu gitondo, ego Mana yanjye, yewe ndaza gushaka umukozi, ibi sinabivamo. Awe, amazi ashizemo. Kagire mpamagara umwana ajye kumvomera kuri robine andi. Awe, mbega izuba! Cyakora imyenda yanjye yumye, nta kibazo. Kansura utu ngutu dusigayemo hano, ibyo ntabwo bigoye kubyanika. Karibu. Mama Karine. Siku mingi bwana. Ego. Karibu Ego, ndabona sana. Karibu. Amakuru? Ni meza, chérie. Muraho. Uraho neza, ego noneho ya taci yanjye ndayimena. Urayimennye neza. Ego Mana yanjye. Sha, Uraho, nari ma. mfite n'ibicuro. Sha, umva, ceceka njyewe. Ariko noneho nari mfite n'imyakiro mu ntoki, manzi yumve ku mafaranga. Ariko noneho. Mero za Ubona ko usa n'amafaranga se. Yego Mana, karibu, kamuzanira agatebe wicare. Sha, sinkuku sinaba mwiciye akazi kawe. Oya sha, nta kibazo, nsa naho nari ndangije. Ntacyo. Icara aha ngaha ujye ku makuru, chérie. Yego Mana. Amakuru y'iminsi? Sha, amakuru ni meza. Urakomeye? Ndakomeye ni ukuri. Naho Sha, mwebwe se? Warabuze. Umva, urebye mbese kubera akazi no kujya gucuruza ngenda hanze. Wavuye hanze ryari si ubu? Maze nk'iminsi 2 ngeze aha ngaha. Numvishije amakuru ko usigaye ujya hanze, baranyiganye. Wowe se amakuru y'iminsi? Ni meza, nge ndaho ndakomeye. Ngo sha. Nawe ntubibona se? Ameze neza. Ntacyo mbaye pe. Ameze neza kabisa. Fashwe neza rega. Yego, iriya hakurya rega, yego mfite iki igishakoshi. Ay, nka data, ye. Urumva umaze gutera intera ndende. Ewe, reka tubanze tube turi kuganira, wowe uri kubimesa. Kambe mbishyize aha ngaha. Amakuru y'abatetasi? N'ubundi nsa naho birangije. Teta na musaza we bameze ute? Umva, bari aho, baratsinze ku ishuri, mbese ubu ngubu ibintu bimeze neza. Imana ishimwe. Yego. Umugabo wawe se ameze neza? Sha, nawe ari aho, nawe ari hanze. Wamusizeyo? Namusizeyo. Natwe. Hari ibintu, hari mari nazanye, Mm. ubwo nawe hari indi yasigaye ari gushaka, ndavuga reka nze ndebe abana. Ngo sha, urugo rutera imbere. Ngo ni ukuri. Subizi si. Oya, uyu ni ugufashanya muri ibi bihe. Nibyo, ni ukuri. Iyo akaboko kamwe rega ntabwo kakinga, ntabwo akaboko kamwe kiciye inda. Ngo ababiri bishe umwe. Ariko wari ukomeye. Sha, nari nkomeye. Se nta nubwo uri bunzimanire n'utuzi? Sha, Natindama, ego. Uzi izuba riri hano hanze rirakanuye. Marira amakuru nawe reka. Ndayaguha, banza unzanire amazi ninywere. Ndayaguha neza. Reka nkuzanire. Ah, cyangwa uhamagare Teta yazane tube turi kuganira. Ubu Teta ari hafi ra? Muhamagare wenda ari. Teta! Sha, ubu ntiwamubona, izi saha buriya agiye gukina. None se amakuru y'iminsi? Yego mwana, umva rero. Ko usa n'umuntu ufitiye amakuru meza. Ego, mfite amakuru, ahubwo arashushe umuntu uri kubyimba. Yego mwana yanjye. Mbwira se vuba, we kunyicisha amatsiko. Umva, ni amakuru. Ariko nizere ko ari meza. Sha, nubwo ari meza cyane, nta nubwo ari mabi cyane, niba ari uy'ukuri, niba ari iyo kubesha se nubwiza. Yego, nuko biraba ibyuya ntibibe amaraso. Wumva se nyanshuti yawe Majozi? Natinze? Ngeze ngo natinze, ndabizi wowe. Amaze kumenyera ngo ndatoroka, ndatoroka. Nawe. Wambitsemo ubwoba. Umurego ruriho ahubwo se. Kiraryoshye sha. Sana ese chéri, urumva nagupangira ibintu bibeshya? Gusa unyeretse ko nzirikana cyane kabisa. Ariko chérie, nanjye nshaka uzagutungura, kuko ibintu nkoreye wumve ngo uranyemeje. Urahira? Kuri. Nabigambiriye. Siko ibintu ntabikekaga we. Erega ndagukunda, mbikora kubera ngo ukunda. Ariko be, nanjye urabizi ko ngukunda, sibyo? Kandi ngira ngo urabizi ko nta kintu ushobora gukenera kuri njyewe ngo ukibure, sibyo? Ibyo ni benshi. Bwawe ishyano y'amafaranga burayohereje ngo ni bwa Vanessa. Nkwiye kuyabarya. Ibizamini ntabyo nzabakorera. Ndebe aho bazandegera bitazanankora. Ah, ngora nigira ubushyano. Chéri, wanywa se? Chéri, wansoma. Chéri, umva. Arabanza. Umva ko wigenje. Kabyara. Mwana we, humura. Icyo nzi cyo, iri joro urarara ubonye papa wawe. Aga, ni wowe nshaka kuba papa w'umwana wanjye. Nuko rero nasanze Action. Mama Jose yakusanyije abagore hano hirya, barimo kukuvuga ngo Teta aratwite. Mama Jose? Si Mama Jose inshuti Amvuga yawe? njyewe? Yegora. Cyangwa nuko Birashoboka nuko se? utakihaba, abana bawe ngo iyo ugiye nyine basigara bifata nabi uburyo bwose. Ibyo bintu se akabibona ntabimbwire? Ni ukuvuga ko utabizi. None se umwana wanjye ko naje, ko uburyo namurebye, ko nta ego, nta nda afite? Ushobora kubyirengagiza. Sha, nta nda Urabizi. afite pe. Ni ukuri ko Imana usigaye Teta wanjye. warabaye indyarya. Mama Jose? None inkuru iri kuvugwa hano hanze hose. Manza atari rwa Mama hose. Jose, ahari manza ari undi menya. Ni Atari Mama we wabonye. Jose inshuti yawe magara. Ego. Oya, ibyo bintu ntabwo mbyumva. Ego. Ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva na Wumva, gato. banza ushishoze Ntabwo rero. wabimbwira ngo mbyumve. Ego, Teta ntushaka wanjye. kubyumva. Teta wanjye. Bigendemo gahoro, ubanze urebe Teta, ubanze ushishoze, ukurikirane amakuru neza. Oya, ibyo bintu rwose ndabishisha. Ni njye wari kubikubwira, sindi inshuti yawe se? Oya, mbabarira umbwire uko ubizi. Njye mbino nibera hanze. Byibuze se yakubonye? Ntabwo yambaye, ugize se nanamushuhuje, nta nubwo nigeze musuhuza. Cyabukoza banza ubyitondemo, kandi ikindi Ibi uceceke, ntuzabimubwire. Ibi ntabwo ari ibintu byo guhita Utazanteranya mvuga. nawe. Oya, ntabwo nahita mbimubwira. Ntuzanteranye nawe. Humura rwose. Yego, ko Mana ndabona ngiye. N'amasaha arangendanye. Ahubwo kubera kuganira ibiganiro byinshi nibagiwe no kukuzimana, ariko Nta kibazo, Ihangane reka mwana ngende wacu. umerekeze. Gusa urakoze Ego, kumbwira. Birakomeye. Urakoze kumbwira, ubwo ngubwo nanjye ndamenya uburyo mbyitwaramo. Mana rwose, ariko wumve ko ndababaye pe. Nzagaruka kugusura. Basi uzanamfashe turebe ko ibyo ari byo. Ni ukuri kw'Imana. Be. Oui, chérie. Ibyo byagenze ute? Ugiye kumbaza ngo iki? Oh. Jane, none se ubwo waraye hano mu rugo, none uzababwira ngo iki? Chérie, nari nababeshye ko njya gusura umwana w'inshuti yanjye. Nzababwira ko hari ikibazo cyabaye nyine, bikaba ngombwa ko ndara. Nawe ndabizi uzi gupanga, ndabizi wowe wateguwe, ndabizi ntabwo. Chérie, ngukunda cyane kabisa, kandi wakoze, nizere ko noneho, sibyo, uranyuzwe? Yego. Okay. Zanari. Reka mbyuke nitegure ngende. Cyangwa twongere? Oya. Nibyo. Shyira wapi. Wumva wanyuzwe? Okay, nta kibazo. Chérie. Chérie, ntabwo nakongera kumva n'umutwe wamenaguritse wapi. Be, byasi werekeza cyangwa ntiwerekeza ari amayisumo? Oya. Yego, ndereke n'abantu bose nyine ko bya Ndanze. Chérie, nawe rwose.